Yeah. Okay. Ni Muchoma. Asante. Asante. Asante Mungu. Asante Mungu. Kuba nyiriho. No kubw'imiheto bamfora ariko ninkoreho. Murabizi neza ibyo mukora. Ese mufunga muzi neza uko rubanda rugufite uzabaho. Mama ratabashe ngo umwana wanje rekeraho. Ahe. Kwariyo yaya ariko ubundi nanjye ndi mu biki ko muri abashenzi gusa ubundi ninde wana kwivugira muri mwe reka nivugira ibyanjye ibyanyu ni umwaka gusa bitazanankoraho sporo yanjye n'inzara reba ukuntu nanutse ushaka imbabura ze mutize n'ubundi rahira manitse nimwongeze imitsi mwongeze na kawunga n'ubundi ndashaka no guhunga ingoma nyikoranye igihunga nibi wacu tutavugana na mfungwa mwabimenya ute ute ko mfite inzara n'agahinda mwabimenya ute ute niba uhembwaga ukwezi na leta ndetse wabimenya ute kuyikoma mu rugo indambiye wabimenya ute niba randiro datagukomangira umwana wawe atabura icyararira wabimenya ute mtoto sasa hata nanididija wengine ati stay home utadani nitavumilia kandi magufuda ni mukazi kose Tanzania nje ndi survivor mbaye mbana na maradija naswe korona y'abazungu n'abachina n'abanye Colombia ubungubu ninjana ya rumba ukeka kwirangiye wajya kumva kumva ngo ture monde bouge ubuzima bukomeje twakomeza tukirinda nk'uko batubwirije gukaraba na social distance gusa nanone benshi bayigize business mwabimenya ute ute ko mfite inzara n'agahinda mwabimenya ute ute niba uhembwaga ukwezi na leta ndetse wabimenya ute kuyikoma mu rugo indambiye ni ukuri wabimenya ute zikiye tugiye mu gasate cya rwamara